koranabuhanga ifaranga koranabuhanga irangamuntu nkuko nabisomaga mu gitabo cya Philippe yanditse hanyuma mwe abizera nta kwita ko muri bato muri bakuru mwize ibijyanye n'ubuhanuzi ndashaka kumenya hari ingaruka kubizera gukoresha iryo faranga cyangwa se iyo rangamuntu n'ibyo bintu bijyanye n'ikoranabuhanga. Yego zirahari cyane. Ubuhanuzi bwerekana ko nkuko bigaragara mu byahishuwe ko handitse ngo itera bose aboroheje ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga rwabo no mu kiganza kugira ngo hatazagira ugura cyangwa ngo agurishe atagifite. Mu makuru ari kugenda agaragara iyo hose yaba no mu byahishuwe uhereye nko mu gitabo bita ifaranga rya electronique bigaragara ko hazaza ifaranga rimwe ku isi rizahuzwa n'irangamuntu y'ikoranabuhanga. Kandi irangamuntu ntabwo isanzwe ahubwo ishingiye ku bimenyetso ndangamiterere by'umuntu ari byo bakunze kwita biometric. Aho izaba ishingiye mu aho bazajya bakontorora ibitekerezo by'umuntu ibyo umuntu ahisemo we ubwe batabishaka bakabideviya aho umuntu ari hose bakaba bahareba bigaragara ko no kujya no muri toilette bazaba gukontorora. Mu yandi magambo amahitamo Imana yarimanye umuntu yo guhitamo gukora icyiza cyangwa ikibi iyi gahunda igamije kumudeviya ku buryo amahitamo Imana itigeze yinjiramo kuko Imana irari ku muntu agahitamo icyiza cyangwa ikibi. Ariko iyi gahunda Satani akoreye mu bupapa bashaka gukora mu gufata ibitekerezo by'umuntu bakajya bamukoresha uko bashaka. Mu yandi magambo no kumushyiramo systeme ya artificial intelligence akaba afite igice kimwe cya kurikije ibyanditswe bivuga kugira ngo ako karengane yego kabaye kazaba itorero rya Kristo ryaragiye ritakiri mu isi kaba gakorerwa bande icyo mbaza ninde uzakarokoka niko mu byahishuwe haravuga ngo 144 nibyo Kristo azasanga batarapfa bakiri ku isi nawe urimo bandi bataramije ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo bagahagarara mu ruhande rw'Imana bazahonoka ko karengane. Iyo mibare se ko numva ari bakeya abo ngabo bari hano muri Afrika oya ni ku isi hose ariko 140 144 bari mu byahishuwe uwo niwo mubara Imana izarokora honyine abo bantu nibo bagaragara bazarokoka. Papa ndumva hari amasomo menshi abantu gukomeza kwiga bakeneye gukomeza kwiga birumvikana niba muri abigisha byanze bikunze ntimucogore ariko nanone mukora ubushakashatsi kuko nakwibaza ngo uwo mubare wowe urimo uwo mubare nanjye ngomba kuwubamo rwose. Kristo yaje kumara iki ko numva yaje gucungura bakeya iyo abyihorera none se ndaguha urugero iyo artificial intelligence bari gukora nibyo bazashira mu bantu ndahamya ko bizagabanya ubumuntu mu bantu sibyo cyane no gukora robot y'umuntu kugabanya ubwo bumuntu mu bantu bukongera ibyo bikozwe n'abantu bizagabanya n'umuntu urumva Imana buzaba umushizemo ndamya nashidikanya ko ibyo wenda ariko bizaba ariko icyo ntashidikanyaho ni kimwe no kuvuga ngo ntaho biri buhure n'ubugingo kubera ko umwana w'ubugingo uwo Kristo yacunguje amaraso akitwa ko akijijwe cyangwa se uwo muntu agakizwa akakira Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwe ndahamya nashidikanya ko hari uburyo ari kurindwa kuko iyo mibare uyu munsi abapfuye bizera sibyo uyu munsi tuvugana abapfuye bizera bafite Kristo bamaze kurenga 144 byo wabishingiraho none kubariho ku isi hari imibare yabisigaye se oya imibare 144 ntago usa nkaho wabyumvise neza ndavuze naba Yohana yeretswe ngo bazaba bahonotse iyo nyamaswa n'igishushanyo cyayo. Umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwa
mu kiganza cyangwa mu ruhanga rwe uwo mubare, uwo niwe uzasogongera ku nzoga y'Imana idafunguye, ari wo mujinya w'ibyago 7 uboneka mu Byahishuwe 14. ngo iyo ntambara rero igiye kubaho kurenganya abana b'Imana, abazaba batanditswe mu gitabo cy'ubugingo ngo nibo bazayiramya. Umuntu rero wanditswe mu gitabo cy'ubugingo uzahonoka ako karengane, niwo mubare Yesu ngo azasanga abo bantu bagihumeka. Reka dusabe kwipfira rero, sibyo byiza? Bipfira icyiza nuko twasaba kwipfira uyu munsi ibyo bitaraza. N'ubundi ubuhanuzi bugaragaza ko ngo abanyantege nke mu gihe gitoya tugiye kujya tubona, uvugane nawe iri joro buke wumve yasinziriye. Niki Imana igiye gukora cyane? Imana igiye gucyura abantu benshi cyane. Uwo izabona ko atazihanganira ngo hazabaho umubabaro utarigeze kubaho uhereye ku kuremwa kw'isi ukageza icyo gihe. bakunzi b'Ihumure TV muraho, mwaramutse, igitondo cyiza, gicamunsi cyiza, niyo amasaha y'amanywa ko twasurira mu gitondo cyiza. Hanyuma abari masaha y'umugoroba mugire umugoroba mwiza, biraterwa n'ahantu muherereye, hano mu Rwanda cyangwa se muri Afurika no mu bihugu by'amahanga. Hanyuma reka nshimire mwese mudukurikira muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, nshimire mwese mudukurikira ku mugabane w'Uburayi, namwe abadukurikira muri Aziya cyangwa se muri Australia, namwe muri hano muri Afurika, by'umwihariko abari mu Rwanda cyangwa se n'ibihugu bidukikije, abari mu turere twose tugize iki gihugu cy'u Rwanda, ndabasuhuje cyane. Nk'ibisanzwe ndi Kuzo Emmy, reka manze gushimira bose bakoze subscribe, mwarakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Nawe utarakora subscribe ikora kugira ngo tubane muri biganiro byacu bya buri munsi byibanda cyane ku bukungu ndetse n'ubuhanuzi n'ikoranabuhanga, ariko nanone bikagaruka cyane mu iyobokamana, aho buri wese aza kwisanga mu gice cyo kwa afite imyizerere itandukanye n'iyundi. Niho uzasanga benshi bari kugutuka, ugasanga umuntu araje aragututse muri komanteri, uhita ubona urugero rwo kwizera cyangwa se n'ibyo yahisemo. Hanyuma ababyumvishe bakumva ari bizima cyangwa se ari umurongo ukwiriye, bakoze subscribe, nawe nuyikora rero ntago tuzakubera ibigwari, ntago tuzakubera abaswa cyangwa se abanebwe, ariko nanone ntago tuzakubera abaheza nguni. Hanyuma nusangiza abandi ibi biganiro uraba utanze inkunga ikomeye, cyangwa se nukora like, ugatanga n'igitekerezo muri komanteri cyangwa se ukabaza. Ndizera ko tuzaba turimo turagendana ku butumwa tukugezaho bw'ubukungu cyangwa se bw'iyobokamana. Hanyuma rero kandi nshimira abantu bose twasenganye muri Nibature, tugira Nibature ya buri munsi tuzindutse mu gitondo. Reka rero abantu twasenganye Nibature mbashimire, Imana ibahe umugisha, mwakoze cyane. N'ejo bundi tuzakomeza gusenga, kandi gusenga kwacu no gusabana na Data, kandi tukamushimira aho tugeze. Uyu munsi yaturemeye umunsi wo kwishimiramo, kandi nta kiguzi twatanze, n'imbabazi ze n'ubuntu bwe. Hari ibinyamakuru byinshi waba ari kureba, hari ibinyamakuru byinshi ujya ukurikira ukanabikunda cyane. Ndabizi ko hari n'abanyamakuru ukunda rwose bakora ibiganiro ukunda, cyangwa se n'inkuru ziri gutrendinga hanze bakazireba, ariko ujya uvuga uti reka nsimbukire ku Ihumure ndebe niba hari ikimfasha gihari uyu munsi cyangwa se cyangirira umumaro. Hanyuma rero uyu munsi ntago nza gutinda mu kiganiro twagiranye ku munsi w'ejo, cyangwa se ikiganiro nakoze ku munsi w'ejo kivuga ubutunzi buri ahantu hibanga cyangwa se ahantu hishe. Twagarutse kuri ifaranga koranabuhanga. Umuntu umwe rero yaje kunyandikira, nibyo nababwiye nti niba ubonye iki kiganiro, buri muntu wese afite uburenganzira bwo gutanga igitekerezo. Ntabwo izi platform zihari, benshi bazi ngo ni platform cyangwa se ngo ni imirongo ducururizaho, ariko siyo ntego. Intego ni ukugira ngo niba hari ibyo umwazi abisangiza undi, bibe byamugirira umumaro. Cya kabiri, hari ubwo uba mu bintu ari umuhamagaro wawe cyangwa se ari passion, kumva ibyo bintu bikunze cyangwa bifite ipupa yo kubikora cyangwa wumva usa nabyo. Rero nanjye ndakubwira ko ikintu cya mbere kindyohera no gutanga serivisi ku muntu yarakwiriye kandi kamugirira umumaro, ikamuryohera. Nibaza ko nunguka mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera ko buriya ndabibabwira, umutima wawe nushora ibintu byiza uzungukirwa ibyiza, ariko igihe umutima wawe
uzi neza ko uri kurema ikibi muri wowe, ubigambiriye ukarema ikibi, ndakwibutsa akantu gakomeye, icyo kintu kizakugiraho ingaruka waba ukiriho waba warapfuye. Ikintu gikomeye cyane, kubera icyo uzaba warapfuye ariko kikakugiraho ingaruka. ngira ngo ibyo bintu twabikunze kubivuga muri Nibature, kubera impamvu buriya abana benshi babaho mu ngaruka z'ababyeyi babo. Yego, niba rero ubaho mu buzima bwo gukora ikibi no kukirema no kugihimba no kugishyiraho, jya umenya ngo nibitakugaruka ukiriho bizagaruka abana bawe cyangwa se umuryango wawe. Ni ikibazo cy'igihe gusa, ubundi ibyo nkubwira uzabibonesha amaso yawe. Reka twikomereze kugira ngo turebe ibyiza twinjiramo. Niyo mpamvu rero muri commentaire ushobora gutanga igitekerezo cyangwa se wabaza cyangwa se watwandikira kuri iyo nimero 82347197 ukatubwira uti nanjye mfite inyunganizi. Ntabwo nkunda kuba ndi hano ngo ntange ibitekerezo byanjye ubyakire ukomemo amashyi cyangwa untuke, ahubwo icyiza nuko watanga inyunganizi ukavuga uti ariko ngiye nyumva gutya cyangwa nabyize gutya. Aha rero umuntu umwe ejo yaranyandikiye avuga cyane atanga igitekerezo kigizwe n'amapaje hafi 79 ku ijambo twari turakoresheje mu kiganiro ryitwa ifaranga koranabuhanga ryamaze gushyirwa hanze na Beneri ndetse nandi twiteze. Hanyuma yaje gutanga igitekerezo. Mbere gato ko twinjira muri iki gitekerezo nibinkundira mpamagare n'umwe ku murongo wa telefone, ngiye kuri telefone ngira uwo mpamagara tuganire twumve. Aha, mbibutse ko badukurikira buri munsi twababwiye ko tubagira serivisi nziza mu rugo, ku bantu bagira amafirigo, ibikoresho byo mu rugo, mu gikoni, cuisinière, micro-ondes, water dispenser, cyangwa se ushobora kuba ufite restaurant usibye no mu rugo iwawe cyangwa ufite hoteli. Nagira ngo nkwibutse ko dufite abatekinisiye b'inzobere turabikora, kandi izo firigo nabwo turazigurisha. Ubu mfite amafirigo meza ngurisha y'amaokaziyo ariko nanone adashaje, kubera ko ndi umutekinisiye nazitunganije. Ushobora kumpamagara nkaguha firigo ingana nuko wowe wifuza, cyangwa se ukaba uyifite uvuga uti reka mpamagare Ikuzo ayigure cyangwa se ayingurishirize. Ni uburyo bwiza bworoshye bumfasha kugira ngo nanjye nkomeze nkora iyo mirimo, atari gutegereza views. Tujye tugira ukuri kwinshi kuzadufasha, nubwo benshi ngo batakuvuga ariko kuzadufasha. Ndagukorera firigo yawe neza na cuisinière, cyangwa se tubikoreye maintenance, kuko impamvu bikeneye bigeze igihe cyo gukoreshwa byarwaye kubirepara ni menshi kuruta uko uyu munsi wari kumpamagara nkaza nkagukorera maintenance y'ibikoresho byawe kandi bitaguca amafaranga menshi. Ushobora gufata izo nimero ukazibika, wazoreza inshuti yawe cyangwa se umuvandimwe kugira ngo aduhamagare tujye muri apartment ye tumufashe, cyangwa se mu rugo cyangwa se mu hoteli. Hanyuma telefone ni 0788565044 cyangwa se 8834747197 ni Kuzo Emi. Yes, uyu muntu rero atanga igitekerezo yamanukanye page nshaka ko nza guhamagara umuntu yatwemera tukaza kubiganiraho. Yavuze ati ifaranga rya electronique, uko niko babyanditse. Aravuga ati imibereho idakoresha amafaranga cash, aricyo gihe tugiye kwinjiramo. Benshi bavuze bati cashless, amafaranga agiye kurangira. Izihe mpamvu? Kuko iyi message nini ntago twayiganira umunsi ngo tuyirangize, ariko tuzakomeza. Amafaranga y'impapuro cyangwa se amafaranga tuzi abantu batunze natwe dutunze, gusa nkwibutse ko nyishobora kumara n'ukwezi ntarabona inote, ntarakora ku note. Kubera iki? Mobile money yangiye mu bwonko, ndohereza niyo nsaba abantu amafaranga bagomba kuyanyishura cyangwa se ibikorwa runaka bakoresha telefone, ku buryo nibaza ko mu minsi iri imbere ho aya mafaranga azaba yarangiye. Ibyo tubyemeranyeho kubera ko ndifuza ko ubimenya. Si ngombwa ko mbikumvisha, ushobora kubyumvishwa n'igihe, ariko ndashaka ko ibyo bintu ubimenya. Yes, twagarutse rero tuvuga kuri iri faranga koranabuhanga. Bene wacu bo mu myizerere, niko niryo jambo nkunda gukoresha, bakoreshe ngo ni faranga rya electronique. Iryo faranga koranabuhanga rigiye gusimbura amafaranga dufata mu ntoke cyangwa se amafaranga dukoresha mu ntoke. Uwitwa Mazimpaka Philippe yakoresheje amagambo akomeye nshaka ko tuza kugarukaho, ariko aya magambo
ndaza kubaza abadukurikiye muze kumbwira uwanditse igitabo cyangwa se uwasobanuye amagambo yarayakuye. Hari ibintu ngiye kubanza nsome umutwe w'aya magambo cyangwa se w'iki gitekerezo cyangwa se w'ubuhanuzi. Ashobora kuba ari ubuhanuzi, ashobora kuba ari igitekerezo, ashobora kuba ari ubuhanga, ndibuze kubishingiraho nshaka kubereka icyo nshaka kuvuga hano. Ifaranga rya elegitoronike, arangije yandika 666. Ngira ngo mbibutse ko uyu mubare cyangwa se uyu mubare w'umwana w'umuntu wagaragaye kwa papa wanditse mu Kiromani. Ariko kubiza ubuhanuzi, uyu ni umubare wavugaga Antikristo, ikimenyetso, kuko azaba ari inyamaswa, ariko benshi bavuga ko ari ubupapa. Ibyo ntago mbijya kure, niko ubuhanuzi buvuga, ibyo ndabyumva. Ariko ndashaka kukwibutsa ko uyu munsi ahantu hose wasanganitse 666, byumvikane ko ari Antikristo cyangwa ari umubare wa shitani cyangwa ari umubare w'ikimenyetso cy'inyamaswa. Kubera impamvu none se tuzakoreshe 665 duhite dusimbuka dukoreshe 667 uwo mubare tuwusimbuke kugira ngo tutawukoresha? Niba ari nimero y'ubupapa ikora mu bupapa, simpamya ko uyu munsi none ahantu twasanga iyi nimero twahita tuvuga ngo Antikristo. Ku bantu bankurikiye bize iby'ubuhanuzi, bakiga Daniel, bakiga n'ibyahishuwe, cyane cyane abene wacu mu myizerere cyangwa se abafashwe n'imyizerere uyu munsi yamaze gukontorora, ndabizi neza ko hari n'abone uyu mubare wanditse ahantu bagasha ubwoba, bakavuga ngo dore umubare wa Antikristo. Nkibaza, iyo twiga mu ishuri baratubwiye ngo turenge imibare, hanyuma se iyi mibare twahawe dukoresha yaje ite? Yazanywe na bande? Kuva kuri 1 kugera ku 10 byazanywe nande? Nabyo ni ikiganiro kirekire. Ngo imibereho idakoresha amafaranga kashi ku batuye isi yose niryo terambere rya nyuma ku isi. Kanyumvira, bivuze ngo niba hari ibimenyetso bigaragaza kuza kwa Yesu, nkuko benshi twizeye Yesu cyangwa se benshi bene wacu ari abizera, bivuze ko hari abantu bamaze gushiraho limite y'ibimenyetso bya nyuma, ku buryo iki kimenyetso kuba kigiye already byamaze gutangira gukora. Noneho niba ryamaze gutangira gukora cyangwa ryashizweho kugira ngo ritangire gukoreshwa, bivuze ko ari cyo kimenyetso cya nyuma, noneho Kristo akagaruka. Ni bene wacu baremye ngo umwami ageze ku irembo, ageze ku irembo. Ndabyumva, ariko sorry gato, nkivuka nkimenya ubwenge, ndivuga ko mama yanjyanaga muri Sunday school cyangwa ishuri ry'abana, twigaga bavuga ko no mu gitondo Yesu yaza. None dore maze imyaka 50 irashira, ahubwo baravuga ko Yesu yaza mu gitondo. Ariko abigishaga icyo gihe, abakiriye ubutumwa icyo gihe babwakira, bavugaga ko Yesu na mu gitondo yaza. Sibyo? Bivuze ngo duhore twiteguye kuko isaha yose yaza. Abazanye ubutumwa bwiza baje bamuvuga nk'umuntu ushobora kuzana mu gitondo. Niho benshi batangiye kugurisha ibintu byabo, munyumve neza. Niho benshi batangiye gukora nk'abihaza amagara, munyumve neza. Niho benshi murabyibuka batangiye kuvuga bati araza vuba, yego. Hanyuma rero benshi bagakizwa nk'abazapfejo cyangwa bagakizwa nk'aho Yesu ari buze mu gitondo. Babaga inyangamugayo koko. Uko bagenda bucya mu gitondo, benshi bagiye bagenda bakamuka. Hari ababikomeyemo, ariko hari n'abagiye bagenda bakamuka. Nkwibutse ikintu gikomeye, Yesu asubiye mu ijuru, Yesu avutse imyaka 2000 irashize. Benshi bavuga ko yagiye afite imyaka 32 aribwo yararangije misiyo ye. Mu benshi badukurikiye, hanyuma muri iyo myaka 32 bavuga ko ishobora kuzarenga ku 2000 hakagira ikintu kiba. Hari abanyabwoba bahari, hari abantu bafite izo nyigisho bavuga ko igihe kigiye kugera, imyaka ubu turi muri 2025 hoze iki kiganiro, hasigaye imyaka 7 kugira ngo hagire akantu kaba. Hari abantu bafite iyo myumvire bamaze gushira mu mutwe. Niyo mpamvu nkubwira
muri iki gitabo cyangwa muri aya makuru ndi gusoma ndi guhabwa, avuga ko muri 2025 na 5 na 6 na 7 n'umunani n'icyenda n'icumi, sibyo, na 30 already, na 31 na 32 hashobora kuzaba ikintu. Reka dusubire inyuma gato, wenda tujye nko mu idini rimwe ry'abizera bene wacu bigeze kumutegereza na n'umunsi bitwa bategereje. Bazakubwira ko hari ukwibesha kwabayemo. Uko kwibesha kwabaye niko nshaka kwinjiriramo kugira ngo nkwereke abantu banditse ibi bitabo bavuga ubuhanuzi. Ese umuntu iyo mubona habaye COVID-19 tugasubira inyuma tukara mu mafilime y'abazungu bategura iki cyorezo ko kizaba, hanyuma nyuma kikaza kuba, bivuze iki? Bivuze ngo uyu muntu wavuze ko iri faranga koranabuhanga cyangwa elegitoronike nk'uko mubivuga abyandika cyangwa bisobanura, ese ntiyarazi ko bizaba? Kuko nujya kureba urasanga ari umuzungu, nujya kureba muri ibyo bitabo by'intambara zikomeye, nujya kureba muri ibyo bihamya biheruka, uraza gusanga byaranditswe n'abazungu. Noneho uko kubyandika ni nabo bamwe muri bo bakinnye izo filime nk'ubu hari ikindi cyorezo bavuga gishobora kuza nacyo kizateza guma mu rugo, cyateguwe nande nabo. Kunyumva, ndashaka kugira ngo ibintu byose muvuga mwandika mukora nk'abanyabwenge, ko mwibinge simbitabaswa mbita abahanga, ariko ndashaka mushiremo inyurabwenge cyangwa se nabwo musenge musabe Imana kugira ngo umwuka w'Imana bayishurire. Uzaza avuga ati ngewe nagiye mwiyerekwa nzana igitabo ubutumwa bwiza, kuko Yohana yagiye ku kirwa Patimo akandika, bamunogoye amaso akandika. Nibyo ndashaka kwibaza, wowe wasomye ibitabo by'intambara ikomeye, ibitabo by'ibihamya n'ibindi, ndashaka nkwibutsa akantu kamwe. Ese waba wibuka ko ibyo bintu urimo uravuga ari abazungu babiteruye bakabyandika bakabiduha, bamara kubiduha ibyinshi bigatangira gusohora? Ese nkubaze, iri faranga uvuga ko rigiye gusimbura amafaranga y'impapuro, reka tubanze turebe amafaranga y'impapuro yo yaje ati mbere yuko amafaranga abaho. Dukurikije uko bamusaba bagiye babisobanura n'abandi bagiye bakunda gukora ibyo biganiro, ndaza kukubaza amafaranga usanzwe ukoresha, ayo wakoresheje wishyura kugira ngo bakwandikire icyo gitabo, cyangwa se ayo washyemo school fees, cyangwa se ayurya, wabuze uko ayo mafaranga yo yaje. Turashaka tubanze tumenye politike y'iryo faranga uko ryaje, mbere bakoreshaga gute. Noneho ko gutera imbere ku isi no kugenda isi hindukira, tuvuge ngo ni impamvu z'ibimenyetso bya nyuma byo kugaruka kwa Kristo. Ndabyemera ko byaba ari ikimenyetso, ariko icyo ntarumva kugeza ubu nuko bigaragara ko iryo faranga koranabuhanga rigiye gutangira gukora, muhamya ko rizagira ingaruka ku bantu. Ndashaka nyiri cyanditswe manza gusoma, ari cyanditswe gato mbere yuko ngaruka hano manza gusoma, hanyuma namara kugisoma noneho nkaza kugaruka nkubwira kimwe mu cyo ukwiriye kumenya mu gihe ari ibimenyetso bya nyuma. Ndabyemera nta kibazo, ariko uze kunyereka aho bihurira n'ubugingo. Igitabo cya Zaburi 139 14 na 18 kujya ku 18 avuga ngo ndagushimira yuko naremwe uburyo buteye ubwoba butangaza, imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Ndabihamya ko umutima wanjye urabizi neza. 15 igikanka cyanjye ntiwagihishwe ubwo naremerwaga mu rwihisho, ubwo naremesherezwaga ubwenge mu byo hasi y'isi, naremesherezwaga ubwenge mu byo hasi y'isi.
nyiri urusoro amaso yawe yarandebaga. Uri umurongo wa 16. nyiri urusoro amaso yawe yarandebaga, mu gitondo cyawe mu gitabo cyawe handitswemo iminsi yanjye yose yategetswe itarabaho n'umwe. 17. Mana, erega ibyo utekereza ni iby'igiciro kuri nge, erega umubare wabyo ni mwinshi. 18. nabibara biruta umusenyi ubwinshi, iyo nkangutse turacyari kumwe. Ndashaka gato impamvu nsomye iki cyanditswe, noneho nze kugaruka wenda nyirizina. Ndashaka kubanza guhamagara umuntu umwe nkagira ibyo mwibariza mbere yuko tuza gukomeza ifaranga rya elegitoronike, ifaranga rigezweho ritazateshwa agaciro. Nkwereke impamvu y'isi, impamvu ya siyansi, nkwereke impamvu y'ubuhanuzi, nkwereke n'impamvu y'ibyo twizera biri muri twe. Hari ikiganiro gitambutse mu kanya muze kucyumva kivuga uburyo Abisiraheli babaye abanzi b'Imana mu by'amasezerano, ariko mu gutoranywa ari abakunzi b'Imana. Icyo kiganiro cyatambutse mu kanya, cyakozwe n'umukozi w'Imana Clemence. Ndashaka kuvuga iki? Mbere yuko uza mu isi wari proje y'Imana, wari umugambi w'Imana. Mbere yuko umwana w'umuntu acumura, Imana yaratekereje umuntu. Ngira ngo ibyo biganiro twagiye dukora ku kuremwa k'umuntu, sero ya siyanse na sero ya Bibiliya. Kuba kurikira ihumure, ibyo biganiro by'ubwenge birahari. Hanyuma rero uku kubaho ni imibereho y'umwana w'umuntu, no guhinduka, no kuba mubi, no kujyaho urupfu rukaza, no kuvunika. Nyuma hakaza kubaho Adamu wa kabiri uzanye ubugingo. Ndashaka kwibaza, wowe ni igikorwa cye? Si icyo kiganiro gusa mvuze cyatambutse, hari n'ikiganiro cyo cyatambutse kiri butambuke mu kanya, Pastor Parfait yavugaga ku mubyeyi nyawe. Ni iki cyo gukora kugira ngo wowe ubwawe wicungure cyangwa wihimbire gukiranuka kwawe ubone ubugingo buhoraho? Ibyo biganiro nibyo ndiho ndavuga. Ndashaka ko tuzabigarukamo mu buryo bwimbitse. Ndashaka ko buri munsi byibuze njya ntegura ikiganiro kigaruka byanze bikunze kuri siyanse na Bible n'ubuhanuzi. Hanyuma nyemerera gato, uyu muntu ibitekerezo bye cyangwa se ubuhanuzi nibyo yanditse yandukuye, tuzagarukaho nanone muri iki gitekerezo cyangwa muri iyi komanteri y'iki gitabo gikomeye. Yavuze ngo ifaranga rya elegitoronike ni ifaranga rigezweho ridateshwa agaciro. Ahangaha ushobora kunyumva uri muri siyanse cyangwa uri mu mwuka, ntabwo mbizi. Icyo nshaka ko nuko umuntu amenya icyo ngambiriye kuvuga hano. Ngo umubare 666 umaze igihe utangiye, umaze kumenyerwa ku isi. Niba yaravugaga umubare, bavugaga ubupapa, ubwo tuzabireba kuko ni ingingo ya kabiri. Ingingo ya gatatu iravuga ngo ifaranga rya elegitoronike n'umugambi waryo. Iyo ni ingingo ya gatatu. Ingingo ya kane iravuga ngo icyo ukora ugikore vuba, butarakwiriraho. Reka mvuga iki kintu ntararenga wenda kuri iyi ngingo ya kane. Nakubwiye mbere ngo navutse bavuga ko Yesu ari buze, ariko akitambikamo ikintu kivuga ngo ariko n'urupfu rwagutungura niyo atazi uyu munsi. Bivuze ko ntawe uzarama imyaka myinshi. Hanyuma icyo nashatse kuvuga ahangaha ni kimvuga ibyo ngibyo, nuko n'uyu munsi yaza cyangwa n'ejo yaza. Ngiye icyo nsabwa ni iki? Ntacyo. Ndakubwira impamvu ntacyo nsabwa. Yaje gushaka icyari kizimiye, ni njyewe. Ampa ubugingo, ku ijambo rirambwira ngo ufite uwo mwana ni ufite ubugingo. Ndashaka kano kantu abantu benshi bafiteho ubwoba ngo kwitegura. Ndaguha urugero kandi rwumvikana cyane ko ababwiriza benshi bakunda gukoresha ingero za hano mu isi zinagoranye, ariko ijambo riravuga ngo kudashobora guha umwana ibuye yagusabye umugati. Uri umwana w'umuntu,
njyewe so mu ijuru uri proje yanjye ntago numva icyo usaba. Niyo mpamvu byose tubyakira muri Kristo. Hanyuma kwitegura umbwira niho benshi bayobera. Mu gitondo akabyuka gasengera ubugingo, saa sita gasenga Imana ngo unyandike mu gitabo cy'ubugingo. Buri munsi ahora afite ubwoba ko yavuye mu gitabo cy'ubugingo. Ariko abanyabwoba ntimuzi umugabane wabo. Nuvuga ngo ugiye kumbwira ngo mpore nitegura, ndashaka tuvanemo amarangamutima muri ibintu dusobanura cyangwa se muri ubwenge bw'Imana. Ngende umwana w'Imana already, ko mfite ubugingo buhoraho ku bwa Kristo, mfite ubugingo buhoraho kubera ko Kristo yabumpaye, kubera ko yaje ari njye umuzanye. Uyu munsi icyo nsabwa ni iki? Ni ukubaho ku isi. Kubaho ku isi rero, mu gihe utekiri ku isi, ibintu niba waramaze kwakira ubumana muri wowe, uw'Imana ntakora ikibi. Bivuze iki? Bivuze ngo uremanywe ibyiza muri Kristo, uri mwiza muri kubw'amaraso ya Kristo, uri mwiza. Ubu bagiye guhita baza muri commentaire bavuze ngo wese uzibe, ngo wese uzasambane, ngo wese uzatukane, ngo wese uzakora ibi nibi. Mu busanzwe ariko ibyo ni iby'umuntu wese mubi. Ibyo ni iby'umuntu mubi. Cyenda umwana w'Imana, kuba ndi umwana w'Imana bivuze iki? Bivuze ko n'ubundi ibyo ngiye ntabyemerewe. Buri hari ikintu udakwiye gutekereza. Gutekereza ngo ngusaba amafaranga ngo nyibe, ngo reka ne kuyiba ngo kubera ko ndi umwana w'Imana. Nawe akabaye wibaza. Hari ibintu udakwiriye gutindaho bitari ibintu byawe. Ngo bugiye kwira. 5, akaga k'ifaranga rya elegitoronike. Ubwo naho ingingo tuzareba. Ngo amashyirahamwe asohoza ubuhanuzi. Yego. 7, mwitegure gukoresha za card de credit. Yego. Ubu ndibaza, ese murifuza ko bigenda gute? Tuba mu isi yarangiye niko mushaka? 8, ikihutirwa gukorwa icyo gihe nikigera. 9, iherezo rya byose riri bugufi. 10, igihe ni ingenzi, gikoreshe neza. Ako ndashaka kumenya. Okay, ntacyo. Reka mbyemere gutya. Niba koko ufite passion, ufite umuhamagaro, ufite ishyaka ryo gukorera Imana, ni gute? Ni ukugenda mu muhanda. Hari abandi bizera bene wacu nabonye bagira ibitabo bagenda mu muhanda bigisha inzu ku nzu. Sha rwose muri abahanga. Kubera iki? Ubwo butumwa bamenye barabuvuga. Niba nawe ushobora kugenda inzu ku nzu cyangwa uhure n'umuntu maze uti wakire Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, urakijijwe, nakubwira ati ibyo ni ibiki, umwigisha. Nabyumva akabyemera, umwatuza agakiza. Ariko ibirenze ibyo ntago ndi kumva ibyo ari byo. Ya mirimo myiza, kuba wajya gusura imfubyi n'abapfakazi, erega nawe ubwawe uri kwikorera. Ibyo bikwiye kuba mu muntu muzima. Reka dukomeze. 11, hazavuga ngo byose ni ibya nyirabyo Yesu. Ubupapa bwihishe inyuma y'ibyo byose bikorwa ku isi. Okay, ngira ngo ibyo tuzabigarukaho. Nasomaga ingingo tuzagarukaho, munyemerere kuza gutinda muri iki kiganiro, ariko mbatumire kugira ngo tuzabane muri ibi biganiro byacu. Hanyuma reka mpamagare umuvandimwe umwe ngira utuntu mwibariza ku bijyanye nuko bafata iri faranga koranabuhanga, kubera ko bigaragara ko isi iri kwihuta, kandi ubwo isi iri kwihuta tugomba kuyikoramo ibyo tugomba gukora. Ibyo tugomba gukora icyambere ni ukubaho, kandi mu kubaho ugomba kwikunda of course, kuko niwikunda uzaba umaze Allo mwaramutse neza Nziringira? Yesu nashimwe. Nge nitwa Ikuzo Emi, ndi umunyamakuru w'igitangazamakuru cyitwa Ihumure TV. Yego rwose njya nkurikira, mfiteho na subscribe nanjye mu bantu babona ibiganiro uko bigiyeho mba mpari.
aha hanyuma ngira umugisha wo kuguhamagara mu kiganiro ku Ihumure TV. Hari yarumbwiye ngo witwa nde? Nziringirimana Marite. Nziringirimana Marite, uherereye he? Mu Gakenke mu majyaruguru. Urakijijwe? Ndi umukristo. Aha, tumaze iminsi tugaruka ku biganiro bigaruka ku bukungu n'iyobokamana, aho benshi basa naho batabyumva kimwe, bavuga ngo ifaranga koranabuhanga cyangwa iri terambere ngo ririmo kwinjiza mu buhanzi. Sinzi niba wanyemerera wenda nkakubaza utubazo dukeya. Nta kibazo, ibyo nabasha gusubiza nabisubiza. Uko wize ubuhanuzi cyangwa ibitabo by'ubuhanuzi, nagira ngo tubwire ingaruka zaba zirimo cyangwa zaba zireba uwizera. Gato naringize ikibazo cya tekinike. Yego ndabumva cyane, nanjye ubwo ndwaye ka gripe muri ihangana. Okay, narimvuze ntireka nkubaze gato cyane cyane muri ibiganiro tumazemo iminsi na n'uyu munsi turimo bijyanye n'ikoranabuhanga, ifaranga koranabuhanga, irangamuntu nkuko nabisomaga mu gitabo cya Philippe yanditse. Hanyuma mwe abizera nta kwita ko muri bato muri bakuru mwize ibijyanye n'ubuhanuzi, ndashaka kumenya hari ingaruka ku bizera gukoresha iryo faranga cyangwa se iyo rangamuntu n'ibyo bintu bijyanye n'ikoranabuhanga? Yego zirahari cyane. Ubuhanuzi bwerekana ko nkuko bigaragara mu byahishuwe ko handitse ngo itera bose aboroheje, ab'umudendezo n'ab'imbata gushyirwaho ikimenyetso mu ruhanga rwabo no mu kiganza, kugira ngo hatazagira ugura cyangwa ngo agurishe atagifite. Mu makuru ari kugenda agaragara iyo hose, yaba no mu byahishuwe, uhereye nko mu gitabo bita ifaranga rya elegitoronike, bigaragara ko hazaza ifaranga rimwe ku isi rizahuzwa n'irangamuntu y'ikoranabuhanga. Kandi iyi rangamuntu ntabwo isanzwe, ahubwo ishingiye ku bimenyetso ndangamiterere by'umuntu, aribyo bakunze kwita biometric. Aho izaba ishingiye mu aho bazajya bakontorora ibitekerezo by'umuntu, ibyo umuntu ahisemo we ubwe batabishaka bakabideviya, aho umuntu ari hose bakaba bahareba. Bigaragara ko no muri tuwarete bazaba gukontorora. Mu yandi magambo, amahitamo Imana yaremanye umuntu yo guhitamo gukora icyiza cyangwa ikibi, iyi gahunda igamije kumudeviya ku buryo amahitamo Imana itigeze yinjiramo, kuko Imana irareka umuntu agahitamo icyiza cyangwa ikibi. Ariko iyi gahunda Satani akoreye mu bupapa bashaka gukora mu gufata ibitekerezo by'umuntu bakajya bamukoresha uko bashaka. Mu yandi magambo, ni ukumushyiramo sisiteme ya artificial intelligence, akaba afite igice kimwe cya robot, aho batangaje ko ngo bashaka guhangana n'urupfu rwaje mu muntu, bakarema umuntu uzatura mu isi nshya bagiye gukora. Iri faranga rero ry'ikoranabuhanga naryo rigomba kuba riri mu irangamuntu, aho izi za CBDC buri gihugu cyose gifite iri ni faranga ikoranabuhanga bagiye gukora ku isi hose. Rizajya bakontorora ifaranga umuntu atunze mu buzima bwe, agahurizwa mu muntu, nk'uko irangamuntu nayo izajya iba iri mu muntu bakoresheje za microchip. Igitabo cy'ifaranga rya elegitoronike cyo kigaragaza uburyo ari amareyo yinjira mu muntu, akaba yamara guhura n'amaraso agahita yiforuma agakora akuma kari aka microchip. Nagerageje no kuganira n'abahanga bize ibintu bya elegitoronike, banyereka neza uburyo ziriya microchip bazikora. Ubundi hari microchip ziri external, izi ziba mu device dukoresha, amatelefone, amasimukadi, za tap and go n'ibindi byose. Izi nta kintu zaje zitwaye. Ariko ubuhanuzi bwarambwiye ngo ibi bagiye gukora, bagiye kubihatira abantu, buri muntu wese
agomba gufata irangamuntu koranabuhanga ku ngufu. Umuntu wese agomba kudekarara amafaranga yose atunze. Urabona nk'izi mining twajyaga dukora dusanzwe dukora, ushobora gutunga nka bitcoin ntubimenye, n'igihugu ntikibimenye. Ntushobora kubika ibihumbi 100 batazi ko mbifite. Ariko iyi gahunda y'ifaranga koranabuhanga ni ukugira ngo barebe buri muntu wese azaba umutungo wawe uzwi. Amafaranga ye nta faranga na rimwe nubwo ryaba rimwe gusa uzakoresha igihugu ntikimenye ko uri kurikoresha. Iyi gahunda rero kuba igiye kuba ari ubuhanuzi bwahanuwe kuva kera, ikaba igiye guhatirwa buri wese, utayemeye azabuzwa kugura cyangwa kugurisha, azabuzwa akazi. Yewe igihano gikomeye cyanditse mu byahishuwe utazayiramya agomba kwicwa. Ibi rero byose biragaragaza ko ari ibihe bya nyuma tugomba kwitondera. Ntabwo ari ikintu tugomba kujyamo nk'abakristo ngo tukiyahuremo, ahubwo tugomba guhanga amaso Kristo. Mfite ibibazo bibiri nyakubahwa nagira ngo nkubaze abakurikiye bashobora kumviraho. Ikibazo cya mbere ni ubuhanuzi cyangwa byateguwe kera, kuko uyu munsi urugero na covid nabivuze mu kanya mu kiganiro, na covid n'ibindi byose tubona byarateguwe n'abo bazungu, sibyo? Ese kuki mubyita ubuhanuzi kandi aribo babiteguye bakabyandika, mwe mukabyita ubuhanuzi? Ni ubuhanuzi kuko ibitabo by'ubuhanuzi byerekana ko ngo Satani azatera indwara kandi azigira n'umuvuzi wazo. Rega ikibazo gikomeye ntabwo uri kucyumva, kubera ko murafata iyo nimero, uwo mubare 336 uboneka ku ngofero y'ubupapa, ariko ni mu kiromani, tukabishyira hano mu Rwanda ku buryo bamwe na bamwe hari n'ubafite imodoka yabo n'imodoka imuciye hari 336 plaque, ugasanga na bwa bujiji nuko yize ahise ayifata nka antikristo, sibyo? Noneho iyo ugiye kureba uravuga uti ibi bintu bitwa ubuhanuzi bwahanuwe nande, ryari? Ko bigaragara ko abo bazungu cyangwa se bateguye izo microchip, ibi byose ngiye nawe kuba turi kuvugana ni satellite, n'abahanga babiteguye. Ibyo bintu byateguwe kera, sibyo? Bavuga ko bizabaho, iyo rangamuntu tugomba kuyitunga, iryo faranga koranabuhanga tugomba kuritunga. Uyu mwana w'umuntu uri kwisanga mu icyo kintu cyateguwe kera, ari kubyita gute ubuhanuzi, agashaka kubigendera kure? Icyo nicyo kibazo gihari. Yego. Nkurikije ngiye ku bumenyi mfite bw'ibyanditswe byera ndetse n'ubuhanuzi, kuko nibwo twizera n'ibyanditswe byera. Dufite abahanuzi bagiye babihanura n'ibitabo byanditswe na Ellen G. White. Uwo ni umuntu. Yego. Bigaragaza ko mu minsi y'imperuka Satani azakora indwara kandi anigire n'umuvuzi. Ikimenyetso cya mbere ni covid ntabwo yapfuye kuza. Muri plani nabonye zabayeho mbere yuko na covid iba, iyi digital ID ngo ni digital ID for covid. Ntabwo ari ikintu cyapfuye kuza gusa, ahubwo baragiplaninze. Hari n'ibyo nigeze gusoma mu buhanuzi bivuga ngo Satani azakoresha abahanga abigishe ikoranabuhanga kugira ngo azabone uko ayobya n'intore z'Imana abafatira aho ngaho. Ese ko ntabona uruhare rw'Imana mu iryo koranabuhanga? Uruhare rwose ruhindutse rwa shitani mu ikoranabuhanga. None se Imana ntabwo ariyo yigisha abantu gukora ibisasu bya kirimbuzi ngo birimbura abantu? Ntabwo Imana yabikora. Hari aho mperutse gusoma havuga ngo ibi bintu nibaramuka babitangiye kubihatira abantu, dushyiramo ibyo bintu mu mibiri yacu ngo babone uko badukontorora, ngo ni ugukora Imana mu jisho, mu mboni z'ijisho ryayo. Izamanuka ize kwirebera
abo bantu n'ako karengane bari gukorera abana b'Imana. Ubwo rero nta mpamvu yo gukinisha ibyanditswe byera iby'Imana yahishuriye abagaragu bayo, kuko no ku bwa Nowa abantu Nowa yarababuriye ngo bake cyane bumviye umuburo w'Imana nibo barokotse. Ntago nibaza ko wenda ari ugukina n'ibyanditswe, ariko ndibuze kukubwira impamvu. Ese mwemera ko ibi twita ubuhanuzi dusoma benshi babiyobeyemo? Kuko hari akabazo nashaka kukubaza. Iyo minsi y'imperuka muvuga yatangiye ryari? Iminsi y'imperuka ubwo ntago naba mbyibuka neza, ariko iminsi y'imperuka tuyirimo, kandi hari umunsi n'umunsi w'imperuka dutegereje ari uzarangiza amateka y'ibihe bya nyuma. Yesu yaravuze ngo mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya, hazabaho iby'intambara nk'uko yahanuye ibya Yerusalemu irimbuka. Muzumva intambara z'impuha, muzabona ubugome buzagwira. Ibi bintu byose ni ibintu bitwereka ko turi mu minsi y'imperuka, kandi ibyo bintu byose bigomba kurangizwa n'uko Kristo agomba kugaruka agaca iteka ku banze kumvira ijambo ry'Imana cyangwa banze kuba mu ruhande rwe. Ukiri aho nsigaranye ikibazo kimwe n'agace, cyangwa se ibibazo bibiri. Impamvu nyinshi agace ni ikibazo kigufi cyane kimwe. Yego cyane. Ntabwo muzi ko ibi bintu mwita ubuhanuzi benshi babiyobeyemo, bamara kubiyoberamo bakabitakaramo bakabizibiniramo bakayobya n'abandi, cyangwa ababirimo bose bari mu kuri kw'ijambo ry'Imana? Umuntu wese wita ku buhanuzi bwanditswe akabyitaho, uwo muntu ntabwo ashobora kuvuga ko ari mu buyobe. Yego, kuko ubuhanuzi bwabwo bugomba gusohora. Erega icyo tutaremeranyaho nshaka ko wenda mu bikoraho ubushakashatsi ni ukuvuga ngo Ellen White yaranditse ngo yandika ubuhanuzi arahanuza, ariko uwo muntu wita Ellen White nk'umuhanuzi wanditse ntabwo muhakanya kuko simuzi, ariko icyo mvuga icyo gihe yandikaga aho yandikiye, sibyo? Ni iki cyari kibaye? Yarahishuriwe arandika ngo woherereze abantu nk'uko Yohana yari Patmos akandika ibyahishuriwe cyane. Imana niyo yabimweretse. Aho turashaka undi munsi n'ikiganiro cyabyo, kuko ndumva harimo gukomera. Ikibazo cya nyuma, aka karengane uvuze, guhatirwa gushiragwa mu iyo microchip, guhatirwa n'ibyo byose, akabazo k'amatsiko, ibyo bizaba itorero rya Kristo rikiri mu isi cyane? Biragoye kugira ngo abizera badukurikiye bashobora gutanga ibitekerezo cyangwa nabo bakabaza, ariko icyo mbaza cyo cyangwa icyo nzi mpamya ntashidikanya nkurikije ibyanditswe bivuga, kugira ngo ako karengane kabaye kazaba itorero rya Kristo ryaragiye ritakiri mu isi, kaba gakorerwa abande? Icyo mbaza, ninde uzakarokoka? Niko mu byahishuwe haravuga ngo 144,000 nibyo Kristo azasanga batarapfa bakiri ku isi. Nawe urimo abandi bataramije ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo, bagahagarara mu ruhande rw'Imana, bazahonoka ko karengane. Iyo mibare se ko numva ari bakeya? Abo ngabo bari hano muri Afurika? Oya, ni ku isi hose, ariko 140 144 bari mu byahishuriwe. Uwo niwo mubara Imana izarokora honyine? Abo bantu nibo bagaragara bazarokoka. Papa, ndumva hari amasomo menshi abantu gukomeza kwiga, bakeneye gukomeza kwiga. Birumvikana niba muri abigisha byanze bikunze ntimucogore, ariko nanone mukora ubushakashatsi, kuko nakwibaza ngo uwo mubare wowe urimo? Uwo mubare nanjye ngomba kuwubamo rwose. Kristo yaje kumara iki ko numva yaje gucungura bakeya iyo abyihorera? None se ndaguha urugero. Ku bwa Nowa bibarurwa bivugwa ko hari miliyari zigera mu 8 bari batuye isi. Abo bose bararimbutse, harokoka abantu 8. Ubwo ni kangahe kwijana ya miliyari 8?
icyo mvuga icyo cyo ndabyumva ko ni bake cyane sibyo ku bya Nowa ni inzu ya Nowa sibyo harokotse inzu ya Nowa baraburiwe na Yerusalemu harokotse mbarwa. uyu munsi icyo mvuga icyo ndeba mbona ni agaciro ka Kristo, aho ijambo rimbwira ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubugingo. none uyu munsi nkibaza ngo ibyo baguhatira, ndahamya ntashidikanya ko iyo artificial intelligence bari gukora n'ibyo bazashyira mu bantu, ndahamya ko bizagabanya ubumuntu mu bantu sibyo cyane no gukora robot y'umuntu, kugabanya ubwo bumuntu mu bantu bukongera ibyo bikozwe n'abantu bizagabanya n'umuntu urumva Imana buzaba bumushizemo. Ndamya ntashidikanya ko ibyo wenda ariko bizaba, ariko icyo ntashidikanyaho ni kimwe, ni ukuvuga ngo ntaho biri buhure n'ubugingo, kubera ko umwana w'ubugingo uwo Kristo yacunguje amaraso akitwa ko akijijwe, cyangwa se uwo muntu agakizwa akakira Kristo umwami n'umukiza w'ubugingo bwe. Ndahamya ntashidikanya ko hari uburyo ari kurindwa, kuko iyo mibare uyu munsi abapfuye bizera sibyo, uyu munsi tuvugana abapfuye bizera bafite Kristo bamaze kurenga 144,000 byo wabishingiraho. None kuba ariho ku isi hari imibare yabisigaye se? oya imibare 144,000 ntago usa nkaho wabyumvise neza ndavuze. naba Yohana yeretswe ngo bazaba bahonotse iyo nyamaswa n'igishushanyo cyayo. umuntu naramya ya nyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwa mu kiganza cyangwa mu ruhanga rwe uwo mubare, uwo niwe uzasogongera ku nzoga y'Imana idafunguye, ari wo mujinya w'ibyago 7 uboneka mu Byahishuwe 14. ngo iyo ntambara rero igiye kubaho kurenganya abana b'Imana, abazaba batanditswe mu gitabo cy'ubugingo ngo nibo bazayiramya. umuntu rero wanditswe mu gitabo cy'ubugingo uzahonoka ako karengane niwo mubare Yesu ngo azasanga abo bantu bagihumeka. Reka dusabe kwipfira rero, sibyo byiza kwipfira? Icyiza nuko twasaba kwipfira uyu munsi ibyo bitaraza. N'ubundi ubuhanuzi bugaragaza ko ngo abanyantege nke mu gihe gitoya tugiye kujya tubona, uvugane nawe iri joro buke wumve yasinziriye. Niki Imana igiye gukora cyane? Imana igiye gucyura abantu benshi cyane. Uwizabona ko atazihanganira ngo hazabaho umubabaro utarigeze kubaho uhere ku kuremwa kw'isi ukageza icyo gihe, niwo mubabaro uzabaho cyane. Tugushimire, urakoze cyane. Imana ibahe umugisha kandi ntucogore naho utaha. sawa murakoze cyane. Reka mbashimire mwese rero abadukurikira mu biganiro byacu bya buri munsi. Urabyumvishe, wumvishe umuvandimwe icyo yavuze hanyuma yagarutseho, kandi nawe udukurikira rero ushobora gutanga igitekerezo, ushobora kubaza, cyangwa se ushobora gutanga inyunganizi, birashoboka. Ariko nanone abahanga benshi ndabagarukaho, hari abantu benshi bazi cyangwa basomye bize cyangwa se banahishura ibi bintu babigumana mu mitima yabo, avuga ngo ntabwo najya kubivuga, urubanza ntabwo biba bindeba, ngiye mba natanze umusanzu wanjye. Ndikuzo Emi, reka tuze kugaruka mu kiganiro gikurikira dukomeza n'icyo cya gitabo kivuga. Mwakoze cyane.